Ubushyuhe bw'iyi minsi burenda kwica umuntu, ni ukuri. Ndetse ufite n'utumeshi twiza ku izina ry'Imana ye baba we. Na hano se ubu bushyuhe si bwakwishe? Reka na kano tugakuremo. Ntabwo nabyemera. Ye baba we, Mana we. Ntabwo nabyemera. Ndikumva nkumbuye gusomwa we. Ku Mana we, si Imana si kurusha umugore wanjye ubwiza. Mwiza cyane. Ariko ndebera ukuntu iki gikorwa gihindukira turebe, ariko Mana we. Ariko se nta n'umuntu n'umwe ndi kubona ngo nangire muhanurire, mubwire ko afite ibyaha birenze n'ibya Shatani koko? Ndajya mbabwira ukuntu afite ibyaha byinshi, noneho umukobwa mwiza we kumusengera ni ukuma nimero cyangwa se nkajya kumusura iwabo. Ube wana Pasiteri Makanyaga, umva nakiyemeje itangazo: umuntu ushaka gukizwa undi dayimoni yajengereje naze. Umva ndagasuka, abakiriya ndababona. Ndetse nkwereke ubuzima, nkabona hakaza nk'umukobwa wundi usa nka nk'iki se, inzobe ya danger, nakwereka utuntu nikorera. Kuko n'umuhanda barambwiye ngo igikunda gucamo abantu, kanangire nigire pasiteri ngo nzabura umukobwa mwiza. Ndetse ndaze mbategere hano bavuye nko gusenga, maze rero ngo ndababona batangira kubasengera: "Haleluya, he dayimoni akuvemo mu izina rya Yesu Kirisito." Ndagaswira nuba, ariko nta n'uramanuka cyangwa azamuka, ariko nta kibazo ngo ndabategereza. Yewe we, ngo ikinimba cyari kimwe. Iyi ngiyi nayo iri muri kino gitabo cy'indirimbo. Ese wabaye umuntu uzajyana? Komera cyane, uraho neza mukozi w'Imana? Uraho rwose. Yewe Mana we, niwe nk'Imana yari yambwiye. Kuri na Bibiliya. Ubu ngubu ntabwo uzi yuko banora ubupasiteri se? Wabaye pasiteri se? Yego ko Mana yanjye, no kure kw'Imana unyumvire, ndagapfusha rukara. Ubu ngubu nabaye pasiteri. Ubu hano twari tugeze ku ntuza, hano uri kureba nakweho ntabwo uzi gusoma. None se uri pasiteri wo muri hedini? Idini bagita abamanyuranuza, abamanyura Satani, niryo dini ryacu. Ahubwo musengere sera. Oya, ndasengeye. Ariko Imana yari yambwiye ko ni ukuri kw'Imana Shatani irenda kukugera mu kwaha. Nimba n'uwo wasengeye indwara agakira, nzaza nsengere. Ejo bundi rero mperutse gusengera cya kigore muturanye, sinzi ko cyari gifite ikibuno gihengamye se. Burangiye Makanyaga uzanyitondera. Yasigaye agenda neza. Ubu asigaye agenda neza, ikibuno naragihengamuye. Kumva nawe rero uriya nararebye ndavuga ati ufite umusatsi wacuramye nka kobe yaguye mu mazi. Hehehe, umusatsi wanjye wihorere, umunsi byanjemo nzaza nsengere. Ariko ntacyo, ariko uzansanga mu rugo. Ikibazo ni uko rero buriya ikindi kibazo urabizi, mfite umugore. Uriya mugore wanjye buriya rimwe nzakubwira yagiye nko ku gasoko. Mwana, usengera abantu ari uko yagiye ku isoko se? Erega uriya mugore iyo ahari atuma natibonerayo imboga, atuma nadasengera abantu neza bagafashwa. Ariko buriya uze yagiye nko gusenga, nagusengera ugatangira ukavuga ati Makanyaga umukurinda ngo sorry nako bana Ntabwo nzaza unsengere. Nari ndi gukererwa. Nari. Ariko sawa, nta kibazo kabisa. Ahandebera uriya mubuno uncitse di, uriya mubuno. Ariko genda wa mukobwa wararuzunguza, ariko nta kibazo, buri uko twumvikanye. None se ujye utama, ariko sha na nimero arazijyanye, ariko nta kibazo kangende. Ndabona abeza hanyuma umunsi, noneho uyu munsi pfa kuba ari ku cyumweru, ndabona abandi bamurusha ubwiza. Asha Makanyaga, umva nzababona ye. Ariko kwa Nyiramavakure barishyuye ra? Mbe Nyiramavaku se barayora ubu nta hennye. Maze murebe ku ilisiti. Ilisiti Nyiramavakure, Kayinamura, Geneveva, Geregwari, ntawe uriho. Nyiramavakure we! Ah, meze gute mukuru? Amakuru yawe ra? Yewe we, nari naniwe. Mavakure se arahari? Ah, abaturage b'iyi minsi babaye bake. Yagiye mu murima. Hari ahantu yari agiye atari karambwira. Namushakaga. Mushakiraga iki? Ubwo adahari. Nase papa wawe arahari? Papa nawe yagiye mu kazi. Ampaye. Komera n'ikorosi rya wa maramugani wa mugabo njya ndeye. Papa nawe yagiye mu kazi. Yagiye. Ubuvuze ngo nta muntu uri hano. Nta muntu uri hano. Ntago. Yawe. Ubundi ariko buriya reka manze nkubwire. Ariko ubona ku ishuri bigenda. Biragenda. Ku ishuri biragenda. Aho wagereye ku ishuri usigaye uri akayobe. Aho buriya rero nibyo nkubwira wa mukobwa. Buriya buri gihe iyo nkwitegereje ariko ufite agatako keza sha. Si uko kwa mukobwa we. Ndabona igifu cy'imvura koko. Amazu ariko n'uwasa. Oya, ariko tujye twumvikana. Tujye twumvikana buriya. Mbega umukobwa w'ugwihebe. Ariko muso chéri wanjye, umugore se ko umugore wanjye buriya ntabwo umugore ko ari mu rugo, ariko buriya ari gutekera inzavumba ziwe. Chéri, vayo mazi ya nyanja disiri we. Ariko mana shamana we, utaza ngo nansuhuze naho wari unkumbuye. Ewe ayiwe mana we, komera cyane. Buriya rero narebye ndavuga ngo ntabwo naca ku rugo. Buriya ntabwo uri kwa ko nabaye na pasiteri se? Hariya nari nzi ko butariruka wahageze. Ahubwo buriya biba byiza iyo amasengesho umuntu akoreye mu nzu. Hano hari umuntu wambwiye ngo muri ino nzu zawe habamo n'imi, dore n'umuzimu. Ni karibu, ni karibu. Inkweto bajya barazisiga. Ii. Oui. Wana. Ariko wari wanashashe, ariko wari wajya wari wanyiteguye. Ii, nari nakwiteguye chéri. Ewe we. Kabisa kabisa. Igitabo cy'indirimbo kibe kigiye hariya. Ya. Nakurebye ndakwitegereza, numva utuntu turi kugenda tumfata mu mubiri tw'utunyaha. N'ubushyuhe bwinshi, hano hantu harashyuhiranye, buriya umuntu avuye mu twenda sibwo byabasha kuba neza. Nta kibazo, kuramo nkuriramo imakeya. Kurata yewe we. Hano se babipfundura gute? Bamufashe. Ehe. Kamufashe mutware mwiza. Ese wumva komanda we, ko biri kwangara, ko ntawe uba wagira ngo wabihambiriye cyane. Yewe we, umuntu neza neza aragenda akagira inzobe n'umusatsi we ukagenda ugahinduka inzobe. Yewe we, wagize ngo se ni hejuru cyuhiranye gusa. Uretse nkwereke di. Yewe we, ariko mana we, komanda ororo. Uretse dukuremo na No kano. hasi. No hasi. No hasi wagize ngo se hari ahantu ubushyuhe butageze. Ka hari biragenda neza. Ubushyuhe bw'iyi minsi burenda kwica umuntu ni ukuri. Ukuri. Uretse ufite n'utumeshi twiza ku izina ry'Imana ye baba we. Na hano se ubushyuhe si bwakwishe? Ii, Reka na kano tugakuremo. Imakeya. Ye baba we, Mana we, ariko Mana yanjye, kumva nkumbuye gusoma we. Si Mana. Ese ko urusha umugore wanjye ubwiza? Ni mwiza cyane. Ariko ndebera ukuntu iki gikorwa gihindukira turebe. Ariko mana we. Yewe we, ewe mana we. Aho. Ariko ni ukuri kw'Imana. Tumeshi twiza, yego. Ni ukuri uteye neza pe. Imana kandi we. Tujyame ariko rero. Ndetse. Yewe. Ni ukuri kw'Imana. Ibi bintu ni byiza. Sara kumva ukuntu noneho akabeho gatangiye kuza se. Ni byiza. Imana we, imukande we. Ngaho nyegera duhe mfumbata nanjye, ariko Mana yanjye. Ni ukuri nibutaha nzagaruka. Nari ngukumbuye. Cyane se. Kiriya kigore cyawe kiba cyarakwihariye. Ko nagarutse. Imana we. Ni ukuri ni cyiza cyane we Imana. Umugabo wanjye yagiye hera yewe si urufunguzo ntiyarujyanye ngo akabyara, ndabigenza ntera yenda humu wa mugabo wanjye ntawe mbonera. Ii, byagenze bite? Urabizi? Ii, Wa mugabo wawe aza ari umushurashuzi pe. Kuko nabonye yagiye kwa wa mukobwa we, nabonye yagize pasiteri. Uzi ko asigaye anahanura we, yize pasiteri kuva ryari ari pasiteri? Genda kwa wa mukobwa witwa niba ari Ivete niba ari Divine, ujye uramusanga. Ikaka ni hano ruguru. Ii. Baba mana we, ye baba ye baba ye baba we, ndamwica. Amakuru Wamubonye ryari? Wamubonye ryari? Ihute, amazemo umwanya munini, n'ubu ngubu mu kanya uramusanga. Mana we, ndamwica we, ndamwica. Madamu muzana ndi kumureba, wantije inkoni nkakwereka. Dore ngibi ibibando si iby'imvura byiza. Ndaje nkwe, ndamukubita. Ye baba mana we, ndamwica arambona. Sha, nzabyara abandi benshi. Umugabo yariye indaya ukuntu twahuye avuga ngo mfite amabuno, aha kanigendere nashaka mwica. Mana we, dore n'inkweto z'umugabo wanjye ziraha di. Ibi ni ibiki? Ko badakingura? Ko badakingura? Mukingure, mukingure. Abantu batabimereye neza. Nari ngeze wa mugore we, buriya kari akantu nkoreye. Ukansobanurira. Waje hano kugira ute? Waje hano kugira ute? Ndakubaza, uri hano umanuka. Nkubaza ntunsubize. Waje hano kugira ute? Yancutse. Urabaza. Umugabo wanjye yaje aha ate? Yaje aje kugira ati, ndakubaza. Naje kundeba. Akureba mwiki? Akureba mwiki iki kintu? Kuva kumbwire. Madam, mwice n'ubundi niwe wancukaga. Mbwire n'ikindi gihe ntitogeye kubona ku mugabo wanjye. Kubyumva neza.